Urakoze nibyo turangije inteko rusange cyangwa assemblée générale y'umuryango wa Rayon Sports ni inama iteganywa n'amategeko. No kuvuga buri mwaka ubuyobozi mutumiza inama ihuriwemo n'abamambure cyangwa abanyamuryango b'umuryango. Ubwo ni ukuvuga igizwe n'abaperezida b'ama fan club agize Rayon Sports hakiyongeraho abari muri komite nyobozi ngenzuzi na nyamuramaka. Icyo gihe rero iyo nama hari ibintu byigwa yiga ibintu byinshi, ariko amategeko avuga ko itagomba kuburamo ari ishusho y'umutungo, ari komite, ari raporo y'ubunyamabanga bukuru, raporo ya nyamuramaka, raporo ya komite ya audite, ndetse hakagira n'ibindi byemezo bifatwa n'abanyamuryango na assemblée générale. Ibyo rero nibyo ibyo biba buri mwaka iyo nama igomba kuba kugira ngo ubuyobozi bugaragarize abanyamuryango ibyo bakoze, bugirwe inama, ndetse hafatwe n'ibyemezo, ndetse hanafatwe n'ingamba z'umwaka ukurikiraho. Ubundi inama twagombaga ko tuyikora uko sezo y'imikino irangiye, kuko niyo dukorera budget, niyo dukorera projection z'ibyo tuzakora. Uyu mwaka rero ntabwo yabereye igihe kubera ko bibaye nyuma y'amezi nk'atatu kubera impamvu zitaduturutseho. Murabizi, turangira sezo ishize hari byinshi byari gukorwa kuko twari gusohoka, harimo akazi kihutirwa kugura abakinnyi, gukina Super Cup ndetse no gusohoka. Ibyo rero tubura umwanya wo kuyikora mu kwa karindwi, ariko akazi gacogoye kihutirwaga, tubimenyesha abanyamuryango barabitwemerera, turayitumiza, niyo twakoze uyu munsi. Ibyakozwe rero nk'uko nabivuze mu ncamake ni ishusho y'umutungo, ni ukuvuga ubuyobozi twerekana amafaranga yinjiye, amafaranga yasohotse n'ibyo yakoze, tukerekana aho ayo mafaranga yaturutse, yavuye aha, aturuka ku bibuga, aturuka mu banyamuryango fan club, aturuka mu bafatanyabikorwa, aturuka mu bakunda Rayon Sports, aturuka ku bibuga n'ahandi, nuko yagiye akoreshwa tukabisobanura, tugasobanurira abanyamuryango ndetse na komisiyo y'inkemurampaka ikavuga ibibazo, itanga raporo ibyo yagiye ikemura, y'ubugenzuzi nayo ikatanga raporo, ikatugira inama aho tugomba gukosora ibigomba kujya imbere, ndetse harimo no kwemeza fan club nshya zagiye zivuka zujuje ibyangombwa. Ibyo ni mu rwego rwa banyamuryango assemblée générale, nabo hari izo bemeje zigera muri eshanu cyangwa esheshatu. Hanyuma tuganira n'ibindi ubuzima bwa Rayon Sports, dukora na projection, ndetse n'ubu mwaka w'imikino twawutangiye, ariko hari ibigikorwa turabyerekana imaze gukorwa ndetse n'ibisigaye gukorwa, harimo ibya administration kuyobora umuryango, hari ibyerekeranye n'ama equipe. Dufite ama equipe ane, ama equipe y'abagabo mu cyiciro cya mbere, y'abagore mu cyiciro cya mbere, n'ingimbi za yombi. Izo zose zirimo zirakina amarushanwa, ibyo nabyo tukabisobanura, ndetse no kongera kubaka no kwitegura imikino isigaye, ndetse na faze ruturu isigaye, kuko intego ni ya Rayon Sports
no guharanira gutsinda no kubaka umuryango ukomeye ufite igihe kirambye no kubaka ama ekipe harimo ingimbi tukazamuka no gutekereza kure kubaka uwo muryango ibyo rero kagiye tubiganiraho dutanga ibitekerezo tubiganiraho rimwe tuyifatira imyanzuro ndumva muri make ari ibyo nabasobanurira kubyerekeye inama inteko rusange y'umuryango wa Rayon Sports tushoje muri aka kanya Perezida mwe murasoza manda ku gihe cyanyu abashyize batangaje kudashobora kuzakomeza uko yacyashikamye abuzakomeza kuyobora Rayon Sports ubigihangayikishije ni ugukora kuko manda twahawe na komite n'imyaka ine muribuka ko imyaka ibiri yabaye nk'impfabusa kuri natwe n'igihugu n'isi kubera ikibazo cya covid ari nacyo covid 19 twatowemo ubu rero igikomeye ni imyaka ibiri turimo dukora ngo nibura turebe ko Rayon Sports ari aho twayigeze umwaka umwe urarangiye hasigaye amezi 11 nayo ni menshi mu gukorera Rayon Sports urere ikimpangayikishije ni ukubanza gukorera ayo mezi kuyabyaza umusaruro noneho icyo gihe abantu bazicara barebe kuko hari mishobora no kuba ntarashimishije abanyamuryango yenda ibyo nakoze bumva haza undi icyo ni kimwe nshobora kumva naniwe nkaba tukaba twashaka undi nshobora no kugira izindi mpamvu z'ubuzima bw'umuntu ubu rero icyo nzaba nkoze nzaba ndangije manda ibindi bizarebwa icyo gihe Perezida bilan ya Rayon Sports mwebwe uko mubibona iyi sezo yashize ni bilan ihagaze gute epi mu byo mwize ku ishusho y'umutungo kenshi tuzi ko aya makipe asohotse akavamo nka kuya mavuyemo usanga hari igihombo biteza cyangwa se ari ukuntu amakipe yahungabana mu ruvamiko sasa epi mwavuje kuri projection Rayon Sports mwifuza gutwara ibikombe Rayon Sports iri consistent Rayon Sports igihe kirekire ni izihe ngamba mwafashe kugira ngo mbone Rayon Sports itwara ibikombe Rayon Sports ikomeza kuba ikipe yubaka amateka ku ruhando mpuzamahanga bilan ya sezo ishize ntabwo yabaye nziza uko twabyifuzaga ariko nanone ntiyabaye mbi kuko Rayon Sports iba yifuza ibikombe gutsinda imbaraga zose ubona abantu bashyiramo amateka yayo tuba twifuza gutwara igikombe icyo ari cyo cyose gikinirwa mu Rwanda ariko umwaka ushize twatwaye igikombe cy'amahoro ibyo ni byiza nibyo gushimirwa dutwara cya shampiyona reka mvuge ko cyaduciye imyanya y'intoki ko muribukaho jurune ya nyuma aho ikipe eshatu za mbere twari turimo hari yateretse igikombe bivuga ko hari posibilite yo kugitwara kuko iza iya mbere n'iya kabiri zaturushije amanota abiri ibyo rero byari kuba bizwi tugitwara ariko ntitwagitwaye ariko none si bibi kugera kuri urwo rwego unahereye aho twari tuvuye muri ya myaka nari mvuze ntabwo ari bibi cyane cyangwa umwe ni ukuba kujya imbere makobwa rero muzi ko ikipe y'abakobwa twari dushyizeho mu cyiciro cya kabiri yatwaye igikombe cya shampiyona ndetse icy'amahoro ikina n'ikipe ya mbere muri diviziyo ya mbere AS de Kigali idutsinda kuri penaliti urumva nacyo cyaduciye imyanya y'intoki bivuga ko bira ntiyagenze uko twayifuzaga 100% ariko 80% turashima ibyakozwe ku makipe yombi aho ni ku makipe yombi ariko no mu kubaka umuryango wa administration ubumwe bw'abareyo gukomeza gukora nabyo biragenda bitera imbere bijya imbere umuryango ugenda wunguka wunguka abafatanyabikorwa ugenda ushyira administration ihamye ugarura credibility icyizere muri monde ya football no mu mayikunda abantu baza kubibuga icyo ni ikintu cyiza kuko kigenda kinazamuka n'uyu mwaka kuko utangiye urabona ko bizarushaho iyo ni bira nakubwira y'umwaka ushize ku bwanjye
irashimisha nubwo atari jana ku ijana ariko uyu mwaka turongera turusheho ya ishoye umutungo ugeranije n'imyaka ibiri cyangwa naho twasanze Rayon Sport mva muri Rayon Sport n'ekipe itungwa na banyirayo igatungwa no n'amafaranga ava ku bibuga igatungwa n'abafatanyabikorwa murabyibuka twasanze ifite amadeni ya miliyoni 837 none imyaka ibiri ari covid nta championnat nta mfatanyabikorwa ntaki ati byari byoroshye ariko ubu imyaka ibiri yakozwe twagerageje kushaka abafatanyabikorwa tugerageza tugira imana covid 19 irarangira abantu baza kubibuga so fan club zigenda zitanga umusaruro abakunzi ba Rayon Sport ubumwe buraza tugenda dutanga bikora mu mutungo wabo bigenda biza birumvikana ntituragiraho tuvuga ngo amafaranga twifuje gukoresha yose arabonetse cyane cyane ko tuba twanayishyuyemo ibibazo twagiye duhura nabyo ariko ibyo ntibikanganye cyane cyangwa no gukora ushobora kwimukana amadeni mu mwaka kugenda uyishyura n'amakipe y'i Burayi tuza akomeye za Man City za ntabwo zivuga ko zifite imitungo ku buryo udafite ikibazo igikomeye ni ukurwana no gushaka no kubaka mu buryo bw'umutungo ugashaka abo bantu amafaranga rero twabonye icyo duharanira ni uko akoreshwa neza uruhare rw'aba fan club contribution zabo itegeko ribategeka ndumva zarabaye miliyoni hafi 52 ubwo simvuza yandi batanga ya prime kuba bafasha komite gukemura ibibazo cyihuse icyo ni ikigaragaza ko ni uruhare rukomeye cyane ku buryo n'ubu ngira ngo mwajyaga mubyumva ibibazo byajyaga biba cyane ariko nk'ubu prime turazitanga saleri turazitanga nta kibazo turagira lokale turazikora so ibyo byose dukora n'andi maproje turimo turakora amaproje turashaka abafatanyabikorwa kugira ngo nagenda abura tugende tuyabona dukomeze twihaze muri buryo bw'ubukungu ekipe ikomeze tuyubake kuko kubaka ekipe cyane cyane nka Rayon Sport ibirwanira gutsinda ugomba gushaka amafaranga cyane cyane ko wagikomejeho twagiye twarasohotse tujya hanze amatike tujya muri Benghazi muri Libya icyo ni ubundi bushobozi bwasabwaga tutari kwitegura kwa kanya ariko bagizemo uruhare n'andi tugenda twishyura birahungabanya ariko kugeza ubu Rayon Sport ifite umurongo wo gukomeza niba nibuka ibyo twagaragaje dusigaranye agera muri 200 twifuza ko iyi saison tuzishyuramo 25%. Perezida ikipe yatakaje umutoza ari umutoza w'agateganyo umutoza muzamuguma ari umutoza mukuru abakinnyi urwego rwo kwiyubaka ibyo bigeze dore ko mwifuzamo no kongera amaraso mashya yenda muri faze rutura nibyo umutoza twari twatangiranye principale yaragiye hari umutoza wari wungirije niwe ufite ikipe turakitegura si ugupfa guhubuka gushaka umutoza ni ukwitonda niwe rero kota sista niwe uri mukora inshingano turimo turakina imikino ya shampiyona burya shampiyona ni amanota 3 niba ushaka kugeza ubu ndumva amaze gutsinda imikino ibiri yaranganije umwe atsinda umwe wayatsinzwe iyo urebye nta nibyo twarayatakaje ariko football niko bigenda kugeza baracyakora akazi ke natwe twitonze ngo turebe ese twashaka umutoza principal akakanya cyangwa se twamushaka ko faze rutura igiye kuza nibyo tukireba ariko dufite abenshi basaba amadosiye arahari ariko ubu kugeza ubu turacyaha icyizere na responsabilite umutoza wungirije
kugira ngo akomeze izishingano turebe igihe bizabera ngombwa ko tuzana undi abakinnyi muzi ko ekipe ya Rayon Sports kudufite mu kibuga ukwihagaze ubu turabakane muri champion nako muri iki imikino tumaze gukina ariko haraho tubona dushobora kongera amaraso ibyo rero turimo turabitekereza turimo turabikoraho ahangombwa turumva tuzongeramo amaraso mashya gutangirana na phase ratu ku bizi kibazo cya Youssef n'uko yuko ashobora kuba muri Youssef ya Youssef nibyo na mugadam yo baka ikipe nta kugendera kuri sentiment ubushaka umusaruro kontra ibivuga ibyo ugomba gutanga n'ibyo uhabwa obligation na rero ari twariteye raporo z'abatoza n'ubuyobozi dusanga abantu bombi nta musaruro batanga tuganira nabo ndetse tubandikira dushingiye kuri kontra inzandiko bisaba ko twatandukana nk'uko kontra bivuga ariko harimo ukwezi kumwe byo kujyanwa nawe abitekerezeho ubu rero ukwezi kuracyarimo ntikurarangira nikurangira tsongera tuvugane turebe icyakorwa yaryavuzwe ko hari abatoza misi babasabye babonaga ko Youssef ngarimo akoresha imbaraga ngo bashobora kwisubiraho ngo muzakemeza cyangwa ukakereka ibyo uko kwezi ku mpande zombi nizo gutekereza kuko ari umukinnyi yitekerezaho ashobora no ku kuko abagikora akazi ke bashobora no kugaragaza imbaraga agakosora ibitaragendaga cyangwa se n'ubuyobozi bukareba niyo mpamvu uko kwezi guhari ubwo tuzafata icyemezo dushingiye no ku kwezi ibiganiro n'imikorere n'amategeko niki murakoze